Ngo yaraguzwe. Chérie, we wambara isaha ya 5, ntuzi nta n'isaha zigurirwa, nturamenya koga, nturamenya kumesa boxer, uranuka. Baby, iyi ni live yawe. Live yawe si Iyawe ni nkubuza. Mfungura iyanjye. Oya. Ariko nibyo Turagaragaramo turi babiri. Ese ko Miki, turagusabye. Mashini. Turagusabye yo. Reka mbaze akantu buri kantu kamwe, ndahita nceceka. Ntitwajyanye mu modoka? Eh. Umuntu w'umugabo no kuza mu misatsi yuzuyemo amashuka, ya bora by'amashuka, utazi no kumesa umusatsi, mubaze ko Ikibazo byabaye. Nawe urashaka kunshwanisha n'umugabo, mwana. Mana, abantu bose barabizi. Ibyo bintu Ni byose. agakaraba aba yambaye boxer zazanye ya mirongo itameswa izi Nta kibazo. Ngewe Eric! namaze guca umurongo, ibintu birimo abagore n'abagabo bashwanye sijya njya Oui. ntawe ngira Umeze inama. gute? Live yawe ntabwo ariyo mbwira abantu, natuje. Ahubwo mbabarira narayikwegezeyo none se burika. Yo. Kuba uri gutuza kandi bakubwiye ngo wateye inda iriya Inda mbwa se iyo si sawa. idatera inda Burika. isohora amabuye. Yo. Genda kugaburira, genda kugaburira, ngwino bakugaburira. Baby. Niko burika. Kurya biju. Ibitanda biri gukorwa muri buri kantu hati se. Muri buri kantu. Wansiye Ati amata. umuntu wese ushaka igitanda, ushaka intebe, ushaka garde-robe, ajye Kanombe, ahantu bita kuri kontineri, handitse buri kantu. Ati ni ku muhanda rwose. Abo basirikare bari kuri mission, abo badiaspora bari kubaka amazu rwose, baze muri buri kantu. Ati nimero yanjye rwose ndabakorera rwose ndimo ndatangira ubuntu, kubera ko rwose ndi muri crise ubu ngubu, ni nk'ubuntu. Si ibyo se? Nuko aribyo, niyo mpamvu aza muragira aga ntago ajya mu bati kuko ntawe. Yeee! Mama kwakana ngo umwana. Chérie, Ubundi bareke. urakwakana umwana. Bareke, bareke, bareke. Uri umugabo, ntabwo utera amahuri, wowe utera amahuri. Nkatangira ubuntu. Wowe. Erega. Wowe. Ikibazo rega ntabwo babizi neza yuko aga nubwo yabyara 13 wabarera ufite amafaranga se. Turakora, twebwe. Arakuyemo fanta yanjye. Ariko njye narababwiye ngo uriya mwana yamanutse yarakoze liste rwose, nanjye wasanga iyi ndiba ari iyanjye. Muri record mbabajwe na bari abana, ukuri kw'Imana, bagendeyemo basomanye, ariko nano ahantu Ngende. Ahantu nagisabera ikigoryi ni uko hari video bari mu gitanda, wajya utekereza wangegeraho. Ariko Ndafungura iyanjye mu cyumba n'ubwizana. Ariko nanjye Ariko ariko nanjye mwana. Ariko ndanjye amajwi ndayafite ngo bamukomye ari uwa batatu. Uriya mwana kuva na kera yabaga Ye baba yashakaga we. kwamamara. Ikibazo ni uko yamama yari ari mu mahanga, yagarutse i Nyarugenge ino yita akayifiringa mwana. Iyi si naza ifiringe rero isi agiye kuyimuhesha. Ni ikibazo karimo kuriya muhungu yatekereje hafi isaha ya mama. Ariko Rwose. se muramutse. Abantu bashaka yuko ngeme n'umuceri, ngewe kugira ngo aka kanya mbabwire ibyo mutamenye kuri agapromota na Miki, mumpe gift imbere. Gift mbava Ngewe mu bintu ngewe by'abana izina mwe murabyara mwarangiza mukanasakuza, mushyireho Buri sha, kantu. mushyireho mbere. Buri kantu mugomba kujya munyita gahungu papa. Ngewe hari ibintu, aya makuru ni agapromota ubwe ntabwo ayazi na Miki. Kejo. Ntabwo azi ko mbizi. Hanyuma Yewe. niba bazi ko ubizi se, weho wabikuye? Ntabwo bazi ko mbizi. Njye ntabwo umuntu utakomerayo, njye mpite mvuga iby'abana babiri, mfite n'amafoto hano umugore atwite na chat. Ngo agashangwa ngo aganga ngo yifitiye isoni kuri live yesha, ariko murasetsa. Yego, uyu ni umugabo, ntabwo ari ingirwamugabo, uyu ni umugabo. Tandukanye umugabo n'ingirwamugabo n'imbwa. Njyewe. Ariko Miki, reka nkwibarize akantu. Mwarago. Miki. Eh. Ni iki kintu aga yarushije abandi basore bo muri media hano gituma umuhagararaho ukamuhamiriza ngo ni umugabo? We uri kunkura telefone. Reka ngisobanure. Mbere na mbere sinjajwa. Ikindi, ntacoma, ntanywa inzoga, ni umugabo nyamwazi ufata inshingano, aroga, ntanuka, azi kwiyogoshesha. Ntabwo wamujyana n'irambwa ngo ni Regine. Birahagije. Oya, wizanamo, wimentioningamo abandi bantu. Mwatubabaza. Ubwira kuri Uravuze ngo urumogi ruratuma mu musatsi. Bazajya badasanga mu rumogi bazabimba. Nge ntabwo ndi bubemerere yuko muvuga umusore None se- bita kapiteni, ngewe nabiha Aga. kuko kapiteni Ricky. ni yanjye. Ntukuribwa mu gihugu. Ngaho nyumvire. Miki. Yo. Ko bivugwa yuko buri kantu acoma, kantu kabumwemera nka musaza wawe, kandi ukavuga ko abantu bacoma rubageramo, nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Oya, buri kantu ni muzima wawe, ntukajya umujyana na bariya bantu badafatika. Ugereranyije, nagira ngo numve. Ariko se mwana, ubundi aga ko turi iniga, ubundi wabyaye impanga ryari? Ntiwambwira mwana? Mwana agasigaye atwibeta. Aga ko nzi ko utajya gumisha, ariko mwana ushobora kuba usigaye. Umuceza ababyara impanga arabihererana, ashaka dusigira ba nyirakarandari. Narakubonye, ntiwabonye. Sha mwana, nanjye ngiye kumenya inshuti zanjye pe. Ariko man, muhumure mwe, nzabwa. Ngo disi aga aritonda disi. Aba bantu batangiye kuvuga yuko nk'urumogi ndarunywa nyine, iyo ndunyweye se ntabwo mu Rwanda rutangiye bagiye kurwemera tukajya turuhinga iyo ndunyweye? Reka nkubaze, isibye abantu Ntabwo bavuze kurunywa, ni biravugwa hanze hano, ukabyara wongeze. Arera uwo atabyaye, abo yabyaye yananirwa kubarera, isibye ko abantu baba badatekereza. Bayita, umva ukuntu bayita. Ese Miki, ufite umwanya wo gusubiza abantu bari muri ntuzi? Icyo bita polisi irwanira joining. Hari ikibazo? Ye? Ako mwana, tuvuge. Gusa guys, mureke mbabwire abantu 500 Wabonye aha ngaha. ukuntu polisi y'u Rwanda izi gukora Muduteranyirize 1000, 1000, 1000, 1000, tugore ibihumbi by'umwana. Umva guys. Ndetse Miki, uremera kumurera? Polisi y'u Rwanda. Uremera kurera impanga? Tubanze duhe shout out polisi y'u Rwanda. Mwabonye ukuntu umwana bafite aba content creator ba danger? Mubabyare, mubahane mbarere. Ntabwo muri gutuma duha shout out polisi y'u Rwanda. Buri kantu ikiri kodi ngewe nifitiye aha ngaha ndagasha ni mama yake. Kiva mu cyasuma. Wakimpaye. Ariko mwana, abantu baratinyuka bagakubita umuntu. Usman, bareke ibyo bintu man, Bagashyira bireke, bireke. Yime muri ikiganiro cya kabiri. Bareke bari abahungu man, bibereho. Ngewe niyumviye uburyo ngo bajoyininze uwabangahe, ndumirwa. Aka Ubu se se Eric we, Hussein Eric. Ubu se Hussein Traoré kuza mu Oui. bantu bariye nyitawono bimumariye? Eric, mbwiza ukuri, uri umuntu mukuru, umaze igihe kirekire muri showbiz kitari hasi y'imyaka 15. Mbwiza ukuri, ni wowe Urayigabanyije. muntu agapromoto wandangiza, keretse nambaye amapingu nibwo waba undangije. Bakurangiza gute? Sinyina filime agapromoto, ntabwo ndi umuhanzi nanjye koko wandangiza, ahubwo mushaka kurangiza uyu nguyu, kandi uyu nguyu ntabwo wamurangiza, ari blessed. Umva nkubwire. Ngo uburyo Gira Imana. Ari mu biganza bizima. Wateye impanga, none se ubwo bupfuye? Ibintu wabivuze iwawe, ndi kuri level yanjye. Ariko agamenya ari umurinzi mwiza. Wawe. Ndi mu kagoroba k'ababyeyi. Genda umuvugizi wawe, gereka izi ngetura zose nzigukubitira. Eric, ndi mu kagoroba k'ababyeyi, nanjye urumva ko impamvu zigiye kuza. Oui. Uravuze ngo kwitereka Ako mwana, bitwaye ubusa. Nugera sezerano mwana, nanjye uzanshakira umukecuru mwana za Noruveje mwana, ngo aba bakecuru mwana bafite urukundo. Ariko nakubwiye ngo ibintu byo gusaba abakecuru buri kantu. Kabiri mwana, ngazajya mu kwa 12. Urwandiko se sinarwandika? Rero Miki. niba yuko ibintu by'abakecuru mbijyamo, Miki, mbabarira. banza umbwire ko Mbabarira. nzaza gufata imashini ejo Mbabarira, kandi nkazakwishyura none. mu kwa kabiri uzagenda Ese utananse. urika kumenya muri Eric Teke no kwiteganyiriza wangu, ibyo ntabyo uramenya. Okay, Eric Teke rero ubwo abyemerera, abo bakecuru ntibagenda. Ah, burika umuntu bita Eric Zabaze Teke buri niwe muntu nguni muzima, kadapfa niwe muntu umuziki. muzima uza kuri level yanjye. Ariko agapromoto arambwiye ngo Eric Teke ni muzima cyane. Eric Eric Teke ni Teke muzima Kuki cyane. urindira ko babikubwira ko wowe utabyirebera? Njyewe reka nyine, abatabizi bicwa no kutabimenya. Njye nzayicisha nkwereke ibintu nikorera. Hehehe. Eric Teke ni muzima w'umura man. Ubu ngewe koko Ako maze kubona yuko Basumani. Maze kubona yuko Ariko Asumani afite ikihe kibazo ko numva afite amaganya? Oya, nanjye ngiye nshaka gutera eshatu umwana. Byarakunaniye, wagiye ku Gisenyi uvira yaho, none ngo uravuga. Hari inshuti yanjye yo muri showbiz ngo yumvishe inkuru ivuga kuri Aga, iravuga ati: "Yaba ari njyewe mwana," ngo "naragerageje byaranze," ngo none kuvuna muheto ngo yisabaganyije rimwe ngo ni impanga, ati: "Ndababaye cyane," ngo abatabishaka nibo babibona. Chéri, tera inda, tera inda, azane n'abashiki be batera inda, dore babuze n'ubarongora. Ngaho re, ako se mwana Miki? Kuri kurekura amabombe. Miki we, Miki. Ako Na wese uvugana turamwemereye najya gukora Kaga live. Sprite kawe wasomejeho Miki akaba ameze neza. Turabyemeye, Miki najya gukora live. Asema uyu muntu kuri rebe ntabwo navuga, niko rero muhaye n'abantu basaza bagenzi banjye, ariko ari kubivugiraho. Dore iyo saha ya Iyi saha 10 nta nubwo uzana zigurirwa, wowe uracyambara isaha za Ariko- wa gicucu. Iyo saha yarikoze. Ariko iyo saha irarikora. Nanjye ndimo ndabona ishayiningi ukuntu. N'agakobwa bita ngo Zuzu, ngo niko kare screenshot kuri status yanjye y'iyi saha, nanagushimiye ngo wakoze mugabo mwiza, bajya guhereza Regis uriya mwana ngo asenya ingo nka sa, yaje ari umufana. Asenya ingo. Hari umugabo ngo ungana nka se imbere y'Imana, babanye baratandukana, nimba mbeshya. Bwakotse, akotse mwana. Anyibwira ko natwi akuma nako, reka turebe kubivuga. Baravuga ngo yavuye kuri nyakwigendera. Ariko namwe muri kure kugira ibintu. Umwana witama bikamba. Ibiju mama. Mwah, ndahirya chéri. Uyu muntu yarangaye umwana kumupangamo ibiryo mu kanwa, ari kuvuga ahangaha kuri live. Umwana n'uwanjye ntawangiriye ku gise, tera umva tubyare twororoke, genda utere Uzurize. inda utere bashiki be, ujye n'ibinakundana nyina imutere. Ngaho. Yego. Agaporomota ko mbona yenda arakarabye, agaporomota arakarabye, agaporomota aramukarabye, avuga ati: "Sha, noneho ndagukarabye mi." Jewe se njyewe tuhaziranye hano, ndi muri Miki, nidufunga live ndahita mbasukwe cyamamamura, tujye kuryama, ejo dukomeze ubuzima. Noneho rero Miki ntabwo Chéri, tumushaka, turashaka mamamura. Miki twamuhaza. Burika. Yo. Turi inshuti yanjye, ariko bino bintu byitambitsemo twashwana. Mwiriwe, ndikurya. Hano hari akavandarateri, ndimo ndatandaraza ngo ndebe ko akayaga kangera mu mapombo, ibyo byanyu simbizi. Musoya. Miki, Miki, ntabwo uri kunyumva mama? Yo, ndi kukumva. Mba ndi gusa neza, mvuye muri salon we. Bana mwe. Nakubonye, nakubonye, akirarya. Ngo ngaho mbe nk'uyu. Wakitonze atagutenda akadahuta. Umva, ngwino yintere, ngwino yintere. Watenganye cyane ndamani kutagihuta. Mani nanjye nkwiye nkwihera umwiterere. Yewe, ntabwo No, mwabyara umwana ufite warata nk'iyamuyobo. Wagashinze waruturo. Inshuti yanjye gicanda mwana kiri kubaga cyane. Umva, hajya urakaza mikarambura, ndamufasha kubaguka. Ariko mwana nga abahungu baragukunda. Umukire wanjye Bakunze mwiza n'imwe. cyane sha. Nanjye ndagukunda. Ndakundwe n'iminsi sha. Kandi njyewe mbona buri kantu ashaka ko tuzongera tugashwana aga. Ariko kagiye gatuza nkagakunda. Ariko iyo ateye inda z'impanga, umugabo asutera inda, hari ubwo umugabo arugira amanuza zimwe zimeze nk'amazi. Ariko Asumani se agiye he? Nk'amahuri wa mugabo. Umugabo Ariko ntuseye inda, guys. Amahuri karaye inkoko ni ay'abantu, umwuka abyara. Ikibazo rero ntabwo, ikibazo si icyo gutera inda, kuko rwose buri muntu wese ufite ibintu atera inda. Karangaho uryowe bagashira. Ko agashaka kwigendera ngo mu kwa kabiri azaba agiye. Ngaho ngwino yinyere turebe. Bizagenda gute? Yanga azagenda mu kwa 12. Bamwita Wizi ushyiraho sha, ushyiraho n'ubundi narayiteye nta myaka 100, shyiraho. Ese uyu impanga zose uzazishobora kuzirera aga? Reba indi, reba iyi ngiyi, iyi ngiyi ni indi. Oya, n'indi mpanga Biji. Ariko mwana, umugore wanjye mwimushyira mu ibyo bintu. Ugenda ukuri. Wagiye kuriya wowe ukajya kuryamamo ukava muri ibi bintu. Mwamvaniye umugore Mwaka mw'ibyo iyo bintu bamwita byanyu. umukira wanjye Wizi Mwana papa. wanjye, umuntu uzakumenyera uzakubita utababarira. Bamwita Ariko Wizi. se akora Aga azayitera na gitanda ayisa wa nkoko we, simbuka ngaho agenda wagashinda ndabiboroka bino bintu. Mbese Gaterwa amacumu acanye. ikibazo. Hari icyo Ese wumva. burya nyine ni umusore mubi kurya ntamubyarira mwa macuma acanye mwe. Yes. Ngahore ngahore. Zirayivuze. Njyewe ndababaga ntimugire ngo ngengere imikino mikeya. Njyewe ku itariki 10, ku itariki ya mbere kwa kabiri agapromota natajya muri Noruveje. Kandi ngana kwa 12. Umuntu Oya, unshinga ngo ni z'ukwa kabiri 2026. Muri kubyumva ikinshingaho ndagiye icyabyo. Umukire wanjye Wizi sha, ubwo ufite akanya ahangaha ibindi mubyore. Eh? Ibyo bindi byabo ngabo madamu nta kintu kiba kirimo. Nta kintu kiryoshye nakuguze witeguye uvuga ati nabuze ahantu ngufatira sha, mufatira mwana wa. Ariko mwana, ariko ngo wari umaze iminsi nguzi neza iby'iyo nda mwana. Njye nari mbizi imene. Reba. Imene. Reba karana. Imene. Umugore wanjye mumukure mw'ayo mateshwa yanyu. Madamu, madamu. Va mu nzira. Umwana wanjye, uwo mwana wanjye mu myaka 20 icyakora amafaranga nanjye atunga umwana nzaba nyafite. Nese gicanda ware ariko akantu karenze ngo ni uko ngo yayiteye inda na Miki ngo ahari. Ye. Akantu ngo wari unahari mwami uri uri gupfa. Ugize 32 katera amahuri gusa. Ye. Ariko hari umuntu wanditse comment ngo hari ibintu byo kwa muganga biremereye. Yagiye aca akantu Baretse gato gute? gusenga kuri stati. Inde. Gicara azayigutera soti. Soti. Ariko wizi nawe. Soti. Soti nawe yateye inda se? Soti. Oya, yaciye aca agace muri iriya video, niba ari muri video rero cya posting akantu gato cyane. Ngize ngo Soti. Oya, ngo wataye inda hanze ngo njye narifungishije sha. Soti we. Sawa. Gitanda. Oya, icara cyangwa nkubite. Wese dore. Ndaivi iki ko nakujya mu makuru. Nawe iki? Jya kuryama. Umugore wanjye ko ntajya naba nshaka ko ajya ku mbuga nkoranyambaga. Jya kuryama. Singa ibi biryo, fata ibiryo. Ubw'amahirwe mfite umugore ukora unamamaza, none utangiye kumushyira ku mbuga nkoranyambaga mwana ni. Akazi naho. Genda sanga tantine. Ushyira ibiryo. Sanga nyine sekira tantine. Genda guhe na bombo. Genda guhe bombo. Unyushyire. Ariko se urika. Yo. None se ubu ngubu bizarangira muri materineti? Ngenda cyangwa umenyeshe yuko ejo mu gitondo nzabyuka njyewe naka amafaranga y'ubunyano kugira ngo umwana naza byibuze yazaba ari udufaranga two kwita umwana. Aho urumva ko ari sawa ariko. Ako mwana, njyewe ubu ngubu narumiwe mwana. Njye ntabwo nari nzi ko njye nafata iminota 35 ngo ngenze nganire ku mugabo wateye inda y'impanga mwana. Hari ibindi bibazo bikomeye muri Nyarugenge. Bamwita Tumaze kuba wiki bikabije. Nihore simusubize, yagira ngo ni Bamwita iwabo sha.